ko wazaza ugabanya itabi ryinshi wajya ugabanya marite nyinshi ahubwo jya ubwira abanyarwanda ko ariko ngewe nkwa marite yanjye niguriye si wowe wayimaye reka nanjye nkubaze ikibazo ngomba nsa ndagusubiza okay indege ivuye i Kigali hano mu Rwanda igiye Bugande itwaye abagande n'abanyarwanda igeze hagati ku mupaka w'u Rwanda n'abagande iyo ndege yarahanutse abarokotse babashyinguye hehe nyumvira nawe ari kugira ibibazo by'ubugoryi kweri hakundi wanyweye biki ukuva ko wanyweye za marite cyangwa n'ibindi bintu wanyweye iyo ni marite abarokotse se babashyinguye babashyinguye rusororo ubwo abagande n'abanyarwanda babazanye babashyingura urusoro nose abarokotse ko bari bazima barokotse bashyingura abantu bazima kweka uranyita umugabo ndi umugabo wa nyoko ndi umugabo wa nyoko wanyu uranyita umugabo ushingiye kuki nakubajije ibibazo ndakubana umugore wawe umusaza arimo ko guca inyuma wakubita umugore cyangwa wakubita umugabo wabisubije se wajije wari wowe yewe nakubita umugore kuko niwe uba wahamagaye wa mugabo ahubwo ngiye nakubita umugabo kuko yaba arimo kusabagiriza umugore oya ni amakosa wa mugabo se niwe uba wizanye Asante sana reka tubasuhuze kandi tubifurize kumererwa neza niba ukunda Wisdom TV Rwanda niba uri mu Rwanda cyangwa uri hanze y'u Rwanda ariko by'umwihariko ugakunda Wisdom TV Rwanda warakoze gukora subscribe Zovu meze bite meze neza urabona ndimo kwinywera kamarite urabona mu gihe cy'izuba muri sama mugabanye ikintu bita inzoga bazigabanye bajye bayinywera uranywa inzoga izuba ryagukubita n'iri vumbi urasinda ako iyo ni marite cyane ibye ni marite marite yo iyi marite ni inoza n'inyamahanga reka nsoma no kuri kwima ndabizi ntunywa amayoga winywera kaji nge buri umaye amayoga twete twangana ndabizi ukunda n'icyayi cya mukaru nicyo kintu ninkwera mu buzima bwanjye ngumva ndishimye ariko ko utambajije ngo izi nete ngo byagenze bite izo rinete nyine ni izawe ndabizi rinete zimeze gutyo bazigura mu gakinjiro reka cyangwa bakazigurana bita muri bakunamo oya bakunamo urayizi bakunamo no kuvuga ngo ni ahantu iherereye muri leta zunze ubumwe za Amerika oya bakunama ni epfo y'agakinjiro ko mu mujyi hari ahantu ibisambo iyo byibaga mu mujyi byamanukaga muri bakunama hasi bikamanuka hasi cyane none iyo cyakwibaga ntago wagikwikiraga kuko iyo nzira ibisambo byaye byarayimenyereye wowe warahageraga wareba ukuntu hacucumuka gutya ugahita ugira ubwo ugasubira inyuma none mbazanga izi nete zavuye he muri bakunama ndeka zavuye wibeshya abantu ni ukuvuga ngo njye sinababeshye izi nete zanjye zavuye muri leta zunze ubumwe za Amerika umudespora yarebye ibiganiro dukora arankunda yumva avuga ati reka nanjye ngutemo izi rinete aziha indege yazizanira igeze Kanombe iramamagara njya kuzifata indege yaraguhamagaye indege iramamagara njya kuzifata uyu mugabo ndabizi akazi ukora no kugeza ubu ni ukudoda inkweto nese uwo mudespora mwahuriye kugira ngo umudespora we yagiye hajya cyane ntacyo bayita yitwa Wisdom yagiye kuri Wisdom amaze kureba nuzi ibiganiro dukora yumva aragikunze aravuga ati Jita Africa manze nkutemo ngo example manze nkutemo hanyuma wenda ikindi gihe iyo ngofero ariko ubundi tubanze turebe izo rinete izo rinete ziratwika cyangwa ni z'abasudiriza izi rinete zingizi ni ukuvanga izingizi ni z'amagengesta zavuye muri leta zavuye muri leta zunze ubumwe za Amerika amagengesta rega nzavu wamutwitse ntago azi byari amagengesta no kuvanga uyu ngo antwika gute naramutse antwise hari inomero ya polisi nayihamagara ikazana kizimyamoto iriya moto kayikanzimya uyu yaramutse antwise njye ntiwamukuntwise kugutwika ugasha nyine ukabona aho ni kuri polisi yego ni kuri polisi nk'uko duhamagaye mu mbabarire
hari umuntu bita G-Tough yanwitse yahiye nashiririye yambabuye nababutse aze munzimye ndahiye uko vuga ati G-Tough yanwitse nahiye nagurumanye ndimo kugurumana umwana njye nagutwitse wahiye ako ni wantwika bro Buranzovu reka nkubwize ukuri wowe nk'uko uvuze ati njyewe biramutse bibaye wenda tuvuge tumaze kuba inshuti yase wayitwika gute ishye koko ntibishoboka tuzatwike nde mbwira nk'umuntu twatwikaga reka muvuge njye sintinya mu bantu tuzatwika harimo abantu babiri yego Noheli yego Nyamabondo yego Nyamabondo tumutwike mutwike ubwa kabiri tumutwike shye Nyamabondo ubundi bifu mufite na Nyamabondo ni iyihe bijye kuvuga ati wenda bure rero hari abantu baza muri iki kibuga basanga twaragiharuye twarabaharuriye umuhanda bakawunyuraho umeze neza nta nzoka zibarya ntaki noneho bakigeraho bakavuga ngo baraturenze ariko baturenze muri rwego ngana biyamye abo bantu njye ndabiyamye tugomba no kubatwika bye urashaka ko dutwika nde dutwike twika Noheli ashya uretse gato hano ufite ikibiriti ahubwo ndabura umwambi kugira ngo umutwike nawe utangiye kugaragaza ko navuze kunywa amatabi ntabwo nywa amatabi singufashe aya ni amavuta arimo uretse dore ngiki nibyo koko shaka uretse turebe ntabwo nywa amatabi wa mugabo uzi ko akiri umutindi reba koko abadiaspora mwamufashije akava kuri uru rwego rwo kubika amavuta mu kibiriti mukamwoza amadolari yo kugura amavuta umuhungu ameze nabi cyane arahiriwe kameramana zoominga ya mavuta zoominga reka buretse reka amavuta abakinisha uyu ni umugege aho ageze hose agakaraba umugenge ni umugenge ari biri kwishashwa ko ari umugege w'umujura cyangwa umuge umuge ni wa muntu ugeze mu rwego rwo kwambara neza wambara sitari ukabona no mu ngendo byarahindutse ariko uyu munyamakuru uri igini toka satani mu izina rya Yesu ni ukuvuga ngo G-Tough yego oya hari imvugo z'iki gihe basigaye nk'uko abageye b'iki gihe usanga bamanuye amapantaro bagaragaza amabogisa yabo yego oya ahubwo hari n'abana biga pirimeri bambara pocket kuri noza kuri kaki bakambara pocket kuri kaki yambaye ijipo akaye pocket ipantaro ugasanga umukobwa yambaye ikariso y'umweru arakwiganye amanuye ipantaro yambaye ikariso y'umweru arayizamuye muzi ko turi mu gihe cy'ivumbi wamara ugasanga ikariso yabaye ivumbi gusa none ni ukuvuga ngo uw'abakobwa bambaye amakariso y'umweru murazirana oya mu gihe cy'ivumbi bahindura bakambara irindi bara bajya bambara wenda za buraka wenda nk'amakariso y'imihondo yego ni ukuvuga ngo umukobwa wambaye ikariso y'umweru ntimushobora no kuvugana mu gihe cy'ivumbi mu gihe cya sama ukwezi turimo bakita sama muri sama yambaye ikariso y'umweru ntabwo mushobora kuvugana Nyakanga n'ukwezi kwa mbere ni ukwezi kwa mbere k'umwaka tuba dutangiye nyine uwo mwaka kandi nakubwiye ko iyo unyweye itabi ryinshi kugira ikintu cy'igicu none se bakoje Nyakanga ngo ni ukwezi kwa mbere ukwezi kwa mbere ni Mutarama se cyangwa wasinze karindwi ni Nyakanga ariko iyo unyweye mariti urasinda ko mariti idasindisha wanyweye mariti ni akaji none se mariti iragusindisha bigeze aho ngaho zana ni inkwere njye mba nifite n'icyaka ubwo tomera mbaza none muri lesbienne ni abakobwa bahuza ibitsina kandi bose ari abakobwa umuge ubwo se si abagabo nabo bahuza ibitsina mu kibuno na hehe umuge babyita umugese cyangwa babyita abatinganyi
mujye mubivuga mu bintu mu mazina yabyo n'abatinga cyangwa bitaba ge ni ukuvuga ngo niba ufashe izina G man nibuke ko hari umuntu witangiye yisi man akatubambirwa hano ni turi muri hoteli tuvuze turashaka inaji ko numvise uvuga ngo G nibyandikwa kimwe yes byandikwa inaji drink inaji byandikwa kimwe byose ni bimwe nshaka kugenda nkavuga ndashaka G ngo no kuvuga ngo ngiye kuba inaji ngiye mbaye inaji nyine sibyo nyamara kamwabwe mwabantu usibye ko wowe ukuze namaze kumenya ko warashatse n'umugore ariko urubyiruko rw'iki gihe kuko njye mfite umwana umusogeze mu myaka 11 ni hariya babita n'umwadurusa wa mwana ufite ingeze mu gihe cy'ubushyuhe cyane umwana abangavu niwe mukobwa utangiye gupfundura utubere yego umuhungu utangiye bamwita ingimbi wa mwana bumva yanagupita kandi uri se waramubyaye Imana kumva yanagukomagura kandi uri papa we ibaza umwana aratashye uri se yambaye ipantaro yimanuye aragaragaza bogisa yiwe umwana koko no buretse gato inzovu hari n'umwana ugira guteye wenda tuvuge nditwa yiga primary wenda senior 6 wenda agiye gukora secondaire yitwa yiga primary senior 6 ntabwo bihuye se tabi ni ryiza rituma uvuga icyongereza n'igifaransa njyewe nkwamara ntabwo ibi bintu ndimo ndangwa se urimo urabima ngo sigisi nuvuze sigisi uvuze ngo primary nese byita uvuze ngo kanga ndavuze ngo nk'umwana wenda tuvuge nk'umwana mutoya wiga senior 6 yumva senior 6 ubwo aba yiga primary senior 6 primary se bivaho primary rero impamvu hari amoko y'itabe ngombwira amoko y'itabe ngira amoko y'itabe ari itabe bita nimba ari prima ifite inyuguti ya P na R yitwa ngo kirata bo yita no kuvuga ngo inzoga itabi rizwi ku isi rihari hariyo bita intore we icyo gitaramo niba gutumira mu ntore uzagende nk'intore ukore nk'intore icyo ni cya kabiri hari igitaramo Impara ni ryataba umuntu anywa amaze gukora akazi akumva nyine agatangira urangije kudoda inkweto rya gatatu hariyo bita primara niryo navugaga primara na primaire se wabihuza gute irya kane ni itabi bita SM rigabanya ubugabo rituma nyine umugabo iyo rinyweye ntabwo rituma umuntu agwamo neza cyane murimo wirangarwe reka njye nkubwiza ukuri impamvu za amoko y'itabi ni ukureka amata azi n'amoko yayo ahubwo wavuga ngo inama wangira ni ukureka amarite si ibintu ndimo ndabwa si ari urimo kubima inzovu icyo namwigiyeho kugira amahane buriya nzovu ni umuntu ushobora kuba kumwe rwose ukaba wanashiduka yanagukupesa n'ikintu cy'ikigumi nzovu uzagufashe icyo namwigiyeho ngewe byishe agiye ntabimwigiraho ngewe igihe ngezemo sinshobora gitafu adoda inkweto ni umudozi n'umukorodoniye ariko wowe n'inkweto mupfiki uzi impamvu ngewe hari inkweto twenda kureshya sinazidoda yes nka bote ntabwo nateramo cya kiraka cyo kuri bote byo bayiguhaye cyo ikindi cya kabiri ikindi ntamwigiraho anywa amatabi menshi ahubwo bwira abanyarwanda babwira ati jitafu anywa mukaru nyinshi njye nywa mukaru n'isi yose irabizi ko njye nywa mukaru yego cya gatatu nk'icyo waruvuze nahagarika kunywa inzoga ko njye ndi umuntu ukanywa amariti nkemera nkazaza muha mu gikombe cyangwa ukiyunywera inyange umuntu yiga muri senior 6 aba yiga mu wa mbere primaire inzi ko yiga senior 5 ariga mu kaganzo senior 5 abayiga 5 abayiga sogondera umwaka wa mbere abayiga sogondera umwaka wa mbere muri senior 5 abayiga sogondera umwaka wa mbere cyukura nzovu marite ko sidasindisha yageze mu wa gatatu oye burese gato marite ko sidasindisha abayiga mu wa mbere ngo mu wa mbere sogondere mu wa mbere sogondere
cyangwa ibibazo bakomeje ntabwo abyumvise mwabyumvise babase kimusubiramo cyumvire namwegereye ngo umuntu wiga muri sina 5 abiga mu kangahe wowe wambwiye ko wowe 5 se si rimwe bageze mu wa gatatu ko guseka ubwo umuntu abiga mu kangahe byita umuntu wiga sina 5 abiga kangahe nzavugewe reka murute mwemeze kabisa abayiga mu wa gatatu mu wa gatatu segonderi nukuvanga abayiga nukuvanga sente ni baba ndibaba biga muri Toronkome wowe warize ugarukira mu kangahe ngiye nagarukiye senior 4 yo wowe mu kangahe mu senior 4 nukuvanga ngo nagarukiye mu wa mbere primaire nagarukiye mu wa mbere sereka nkibaze GTAF hari ibyo bita guhitamo byita ngo iki section bitewe n'ibyo uziga ugeze muri iryo shuri wahisemo kuziga ibiki ngewe section yanjye numvaga nziga ibirabyo bya maternité byo kwiga kwita ku minja utwana tukiri dutuye uduhinje nyine niyo maternité niyo nagombaga kwiga kugira ngo ujye uduteza nshinge udodesha inkweto cyangwa ugiye kuvuga ko nzaduha ibiyobyabwenge guhita mu section babitiramo mu kangahe twebwe cyatukiga mu gihe cyacu twabihitagamo twiga primaire none primaire ngiye tugeze none se section abrese gato isibyo ko uyu muhungu ari umutubuzi section muri primaire section muri primaire habamo section oya ku gihe cyacu n'ukuri uzabaze abantu bize mu gihe cyacu section kuko nahisemo tugiye gukora ikizamini cya leta batuzanaga ibipapuro birimo ibyo tuziga ngiye icyo gihe nahisemo mécanique automobile kuko mu ndoto zanye numvaga ko nzatwara imodoka ngewe uko nerekyaga icyo gihe numvaga ko amaguru yanjye azakura akandagira umuriro ubu wahitamo iyihe ubu kano kanya wabonye amahirwe yo kujya mu ishuri ubu ngubu nahitamo ikoranabuhanga njyewe mbaza ngo section wakwiga nka GTAF bibaye ngombwa ko mbona amahirwe yo gusubira primaire mwiga primaire cyangwa se yo gusubira muri maternelle mwiga ikiburamwaka mbese gasubira gogeraga buruhinja man uzi section nakwiga man nakwiga mix DJ byabyo DJ ngiye gajya ndirimba iminja zigasiribuka jya ubona uruhinja rwazamuye ariko ubwo izi ntoki zazamenya gutuna nose guturuna no kuvanga turi ujye uzerekana intoki zanjye ku mopfiki intoki zanjye wowe yakubita urushyi ahita mobera akosha nzapfa uzirinde kuba twagirana ikibazo urajya ku cyumba kimwe ngewe nk'inshuro nk'eshanu ariko ntabwo urarenga Kigali ugenda mu hanze i Burundi ujye mu ndege Tanzania nanyuze mu modoka yo kubuta nta ndege ndajya ngiye koze ko indege nayigiyemo none bagafata indege bakayishyiramo imodoka ujya he ngiye bafashe imodoka ya kwasiteri bayishyira mu ndege tuhita tujya mu ndege yamuvugisha kuri indege nayo ngiye ahantu bita mu Gashyekero ariko reka ngire umutipe namaze kumenya imyaka yiwe indege ashobora kuba yarayigiyemo ubona hari abantu bahunze kiriya gihe bagera muri Congo none bahungutse baje mu ndege mwana nicyo gihe ayiheruka kuza mu ndege se ubwo se none indege usumba kabazo indege ivuye muri Uganda igiye muri Tanzania ikoresha isaha 20 kugenda kugaruka ikoresha 80 byagenze gute GTAF nanzo baradusubira indege ivuye Nyabugogo igeze mu noza ariko ntukagire ujye usubiza ibyo kubajije heho kuki wigize umuntu umunyajyuwa umuntu ufite ubwenge cyane umunyamakuru ariko se niba sicyo cyose yarambajije indege ivuye Nyabugogo igeze ahantu bita mu Giporoso impamvu amenye Nyabugogo ni hano bibi yanywereye itabi dobandi mu kiderenga la frasheri ariko wajye wabwa kariho yanywereye ji ya marite nge nywa marite isi yose irabizi kandi nywa icyayi cya mokaro iyo mbuze mokaro ndarwara niyo mpamvu amenyo yabaye umuhondo amenyo yanjye ni ayawe birasa ni impanga amenyo yanjye nayo biravuga babaza ikibazo bakubajije Uganda na Tanzania iminota isaha 20 kugenda isaha 20 kugaruka kwa 80 byagenze gute reka tuhanze GTAF dusubize ni ukuvuga ngo indege yagiye igeze mu kirere imihanda isanga za mbutiyaje zabaye nyinshi cyane uko ko ari usanga nko mu kirere harimo nk'indege nka 200 zuzuye indege zabo zica amana none se wowe sibyo urabona iki si ikirere cy'u Rwanda yego ubusa indege ziriho
busokure bretse cameraman tubara ufate kamera dusohoke hanze urebe indege ziraranze ziri mu kirere ariko kuki umuntu yanyweye itabi ryinshi hari ukuntu ariko uvuga ati umuntu yaguye marite nyinshi ya urumva yavuye mu Bugande igeze mu kirere igeze mu kirere wijya gusoma impano raguye abantu bageze mu bibuga vuba biha amategeko yabo ugasanga wabonye iyi mikoro nitaba urimo kugutumura manura neza gutya bafata gute nyere kuko fata gutya nyine bafata kungo banza usubize ni ukuvanga indege nyine yavuye mu Bugande ukuntu byagenze yahagurutse mu Bugande igeze mu Bugande igeze mu kirere isanga indege zigera muri 400 zaharwaniye zabuze ikibuga zabuzano zice none cyo gihe yambaye butiyaje kuko butiyaje abayemo hari indege yahagurutse umupilot arahaguruka we ajya kugeza bishwiza irabiswe ya glucose man ariye biswi man we nukuvuga ngo iramuryohera birangira yibagiwe ibyo byarimo gukora ihagara mu kirere izindi ndege zibrantu zice niba yo gukoresha iminota 80 yakoresheje amasegonda 200 Marite yakoze akazi nyoko ntazasekema ibyo ni imbaraga z'ikimera barakubaje indege yavuye i Bugande ijya muri Kenya ikoresha isaha imwe n'iminota 20 indigaru ikoresha iminota 80 izo ndege zose zakoresheje ibihe bingana guteze kandi hari indege zaziri mu kirere imwe yahagaze kubera ko bateye bamwiza mukaro ako wazaza ugabanya itabi ryinshi wajya ugabanya marite nyinshi ahubwo byubwira abanyarwanda ko ariko ngewe nkwa marite yanjye niguri si wowe wayimaye reka nanjye nkubaze ikibazo ngomba nsa ndagusubiza okay indege ivuye i Kigali hano mu Rwanda igiye i Bugande itwaye Abagande n'Abanyarwanda igeze hagati ku mupaka w'u Rwanda n'Abagande iyo ndege yarahanutse abarokotse babashyinguye hehe nyumvira nawe ari kugira ibibazo by'ubugoryo kweri hakundi banyweye biki ubu kuvuga ko wanyweye za marite cyangwa n'ibindi bintu banyweye iyo ni marite abarokotse se babashyinguye babashyinguye Rusororo ubwo Abagande n'Abanyarwanda babazanye babashyingura Rusororo nose abarokotse ko bari bazima abarokotse bashyingura abantu bazima ariko umuntu uba wamwita yambaza icyo kibazo ko Nzovu uramutse ufite nk'umugore ugasanga arimo kuguca inyuma ari kumwe n'umugabo wawe n'umugore n'umugabo nyine urimo kumuca inyuma ndako urimo kuguca inyuma sibyo wakubita buretse gato ufite umugore aguciye inyuma n'umugabo bivuze neza ngiye mfite umugore aryamanye n'undi mugabo zimya ibyo telefone bya Imana reka nyishe silence urumva buretse gato smartphone urumva ufite umugore umusanze arimo gusambana n'inshuti y'umugabo wawe sibyo inshuti y'umugabo wanjye gute urimo kukibaza ufite umugore usanze arimo gusambana n'undi mugabo wakubita umugore cyangwa wakubita umugabo ngeze umuntu akubita biterwa n'aho basambaniye yamuzanye iwanjye mu nzu yanjye yego ngewe uzi umuntu akubita nakubita umugore wanjye uzi umuntu akubita umugore wanjye niwe wahamagaye wa mugabo agahita azi iwanjye urankurikiye yego ariko bashobora gusambanira ahandi mu marote tuvuga wenda basambane nko muri korodoro ukamusanga nko muri korodoro wamuhereza cyangwa wagira ngo kuva tukahita umuteza amarapi icyo gihe nakubita cya kigabo higo urabaza utubazo tworoheje ntacyo yashobora kwaje mu kibuga vuba ikintu ngo gifite amaguru ane ubwo si inzovu inzovu ntigenda se mba nanyweye marite bro nakadazamuka itabi byinshi nywa mukaru na marite bro
ariko nibura rya tabi bazawuvanamo imbuto. ariko se abantu banambaye rinete zigaragara amaso sibyo ubu umuntu urimo kundeba live reka wenda nguremo n'agakepo pro sibyo umuntu urimo kundeba live sibyo umuntu urimo kundeba live urambwira ko uyu mugabo ababwira nge mba nemwe za marite mwitamo za mokaro yaraza akambwira ngo ariko reka uranyita umugabo ndi umugabo wa nyoko ndi umugabo wa nyoko wanyu uranyita umugabo ushingiye kuki nakubajije ibibazo ndakubana umugore wawe umusaza arimo ko guca inyuma wakubita umugore cyangwa wakubita umugabo wabisubije se wanjije wari wowe yewe nakubita umugore kuko niwe uba wahamagaye wa mugabo ahubwo ngewe nakubita umugabo kuko yaba arimo kusabagiriza umugore oya ni amakosa wa mugabo se niwe uba wizanye wa mugore aba yamuhamagaye njye gisanga umugabo arimo kusabagiriza umugore ariko nanone tuvugisha ukuri hari icyo wowe uba utakoreye wa mugore wawe ushobora kuba utera kariya kabariro urugo n'urwubake neza wa mugabo akaba ashoboye akazi wa mugabo yaba akora ikiyede ariko icyo gihe yaza nk'umuyede ntabwo yaza umugore wanjye agakurikira wa mugabo bakajyana bakansigira abana jyana ngira ibintu jyana none ikibazo cyaba ari umugore cyangwa ikibazo cyaba ari umugabo kurumva ko ikibazo kutarimo gutera akabariro neza urumva umugabo akeneye umusada umugore ashatse umurimo nibyo bajije icyo gifite amaguru ane kitagenda n'ameza ameza agira amaguru ane kandi aguma ahantu hamwe nzovu umbabarire ume kode yawe ndakoreza amafaranga yo kugura amarite y'amadolari ejo wari ufite ari y'amadolari ugiye kubivuga oya mbabarira oya ntubivuge ngo yagiye kuyaguramo hoho yo kubaka ngo inzu afite i Bugesera ntiwumva none ni ukuvuga ngo nanjye indangamirwa ni umucanga ngo azagura ngo ajye kubaka ikibanza afite i Bugesera aho ujya uhita apfuye akambikubwira iyo ugiye i Bugesera kuhagura ikibanza ukaba utari kavukire yawe bazandoga none bararoga ikibanza nk'ivanyeza Gitafega yakoze kera mbere yacu adoda inkweto naje n'umukomisiyoneri filime se shawo ayo twakoreraga ntitwaga Gitafa tudodera inkweto zaracitse twahuriye aho bita mu Gashyekero twahuriye mu Bubiligi nakajya babeshya mu Bubiligi se wowe ugira passport wari gukora ibiganiro duhura mu Bubiligi icyo gihe aha twitse hahiye mu Bubiligi nta rurimi nzi ko singa ndi bangize perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika nta passport ngira na rese pass n'indangamuntu nyibonye vuba ariko abantu muramfata mukanshaka ku mahita bicano ngo naye perezida wa Amerika nta passport ngira nta visa nzovu tuganire ubaye ga perezida wa Amerika koko bitari inzozi ni kihe kintu wahindura mu buzima nge nahindura nge mbaye perezida wa Amerika sha abanyafurika bose baza mu gihugu nyoboye cy'Amerika bidedembya rwose bakaza bagatura bakajya ku madolari bakajya ni ukuvanga abaturage batuye igihugu cy'Amerika bagucanaho umuriro igihe perezida wa Amerika uriho yanga yuko abanyafurika bajya muri Amerika bamwe bagashaka kujyayo banyuze agiye babyita ngo mu nyanja bavuye mu Gashyekero cyangwa se za Sodomaliya ariko ngiye mbaye perezida wa Amerika abanyafurika bajyayo nyina ni watuye yamani mere wanjye natuye merukayo hashize imyaka 7,000 najyayo kabisa ni kira cyane bitewe n'ibyo hakoreye nakoreye biki se ari umuntu watuye umubyeyi urumva imyaka 7,000 bitewe n'ibyo hakoreye bitewe na zira ndangamirwa wamburaga nje mani kuze ko hari agashyirahamwe k'indangamirwa nagiyemo ngajya nkikopesha amaturo bikaza kuragira mani mambuye mani ubu ni ukuvuga ngo Gashyekero kwakandagira indangamirwa zahita mvugiriza induru zavuga ati yo bahita bavuza induru vuga ati mutabara ndakuzi ariko umwibuke ko iryo shyirahamwe umuyobozi wa dono y'ingoyo indangamirwa ngo mbishatse rero nahita ngufata nakujyana mu Gashyekero se
kandi urumva ukinjyana nawe zandangamirwa urumva zahita zimvugiriza induru ariko izo mwaryamanye cyaze sitabye imana kubera sida nyinshi sha ahubwo se sha babana barapfuye ubu nese ngubu ubu ni ubuzima